muranyihanganira video yari ibaye post, uvuga ngo ahantu twari tugeze ni hano muri company. Nakomeje ndakora sinamenye uko video yahagaze, ariko turakomereza. Uvuga ngo nari ndi kuvuga ngo dushyireho indi annotation ya table, maze ya annotation ya table twite companies, nk'uko muri no file babitubwiye, bavuze ngo database table igomba kuba yitwa company. Dukore database table yitwa company ahangaha. Noneho dushyiremo ama attribute, dushyireho n'indi entity ya ID, annotation ya ID. Annotation ya ID iri butwereke ese niyihe primary key muri table yacu. Ubundi du specifying na length nk'uko muri file batubwiye ngo ID igomba kuba ifite uburebure bungana na kane, igomba kugira length ya kane. Registration number, length yayo izaba igizwe na 5 digit. Okay. Izaba igizwe na 5 digit. Noneho tugakoraho, tugashyiraho company name, category name, owner, starting date, registration date ndetse na capital. Noneho capital nagize bidesimo kubera ko capital ishora amakampani nk'amakampani manini abafite ashobora kugira budget nini cyane ku buryo integer zaba ntoya double zikaba nto, ugasanga bidesimo niyo ishobora kuba yaba nini. Noneho tugashyiramo constructor none arg idafite ikintu na kimwe. Constructors kuzishyiramo right click muri netbin yawe, insert code ukajya muri construct itarimo ikintu na kimwe, nta na kimwe ticking or regenerating. Iyi ngiyi ya ifitemo primary key gusa, uratikinga primary key gusa, regenerating zifite byose, uraselectinga byose, ubundi uzigeneratinga. Ubundi ugarukemo unageneratinge ama geta n'amaseta, kubera ko njye na generatinze hano sinayabonamo, ariko urahita uyabona. Noneho uraba umaze gukora file, ndetse iyi file tukaba twayimapinze he ahangaha. Twari mapinze maha muri mapping muri Hibernate configuration. Noneho ikindi ni DAO, akoresha generic DAO. Generic DAO ngiyi nayishyizemo kuvuga ngo ifite code za create, za update, ikagira code za delete, code za find by ID, find by name, ndetse ikagira na find all. None iyo akaba ari yo DAO turi bukoreshe. None nkimara gushyiramo DAO, nakoze aka itils, aka package ukite itils, maze ushyiremo ino class. Iyi class ikintu udufasha ni iyo kuduha date. Kuvuga ko date batubwiye ngo date igomba kugitangizwa igomba kugitangizwa n'umwaka, igakurikirwa n'ukwezi, ndetse hagasoza umunsi, kandi hagati harimo akayifemu. Ni ukuvuga ngo ni umwaka, ukwezi n'umunsi. Ako kwezi ushyiraho double uppercase double M. One simple date format ifasha format twifuza itariki, maze tukaritaninga ya date. Ubu tuba dufatiye metode tuyoherezemo date iri string, maze ifate iconvertingemo date iritaninga ari date, kandi ifite ino format. Noneho ibi byose maze kubikora, ngiye gukora test kugira ngo nsavinge muri database, maze making sure ko
teste ziri gukora ubundi mbone kujya kuri web application. Naje muri teste nza muri library ni insertingamo library yitwa test eng. Iyi nshyiramo maze kuyishyiramo ngiyi ubundi mpita nza aha muri test package mwamo file nyita test online company registration osleg. Noneho mbanza kwandika notation ya test ibiri muri package ya test eng. Noneho nkora function yitwa test create company success. Tugiye testinga igihe gutestinga creating a company byemeye dukore create a company dushyiremo registration C001 company name asus dushyiremo category media dushyiremo owner muhizi maze dushyiremo starting date. Kuri starting date turi bucoring ya function iri muri itel.com